Good evening, ladies and gentlemen. Ni Blaise Jacobin ndetse na DJ Colomba anga ni the plate. Reka mbanze ngusuza abantu bose uherereye none bitengaruka hano nyine ujya gutera ubureza abanza akabwibanza reka mbanze nsuze umu miss umwe wenyine ku gitike umeze gute Jacobin meze neza ni fresh na njewe weekend yari danger ku buryo nago meze neza nyine nkuko nabyifuzaga ariko weekend itwara ryo weekend yari ryoshye ako nge nago yandyoye ko ako nyine hari gusanga umuntu yahiriwe undatahiriwe sunajua hari gi bintu tukuntu byifuza ariko bigenda akundi kabisa aha Colomb fresh bro eh kuri drip kabisa santi ari bimeze neza ntabi yesabye icyubahiro ari ibintu biba bigaragara cyane urebe ugasanga koko ni ngombwa ko wabyifuza ariko iyo bitaguhiriye nta kundi nyine urayamanika ukaba nka Jeff nyine gusa Jeff we ntatuje nta meze neza kabisa aha ari ibintu byinshi byagiye biba muri weekend ama live yaba gospel benshi ari abantu bagiye bajya live kuri Instagram social medias na YouTube ahantu nkaho ugasanga life zaryoshye handi byabishye ariko Bruce Melody yabikoze neza yagiye iwacu muzika festival yarakomeje Saturday evening byagenze neza nabonye ari ibintu byo kwishimira wenda na Young Grace bizagera umwanya nawe afatwe nk'umuntu uzadutaramira muri weekend wasanga nawe yari utahiwe cyane ku bungubu buri cyumweru bahita batangaza kwa gatandatu dutegereje igormabano ubungubu Kandi muri video wenda bereke ibintu byose. None ahubwo nje ikintu cyanshimishe nuko yagerageje kwa updating abantu ababwira ati jewe urikumva wenda ukuntu mwambonaga no muri kungola ntago ariko nkimeze. Jewe ari byari byishimo byiyongereye. Twere ubure warishimye. Eh jewe none se jewe ndi ndorerwa mu gemba ndeba nkita nare se bira bintu yakoze. Jewe bitewe na comments ntago nabikunze by the way. Hari ukuntu abantu tujye tuba clear to the people man. Abanyarwanda niba umuntu akoze ikintu kitari cyiza bimubwire ntago ari cyiza tureke kuryaryanya. Ari live abantu bari kumwandikira baye watwitse mukanya gahita agarura message avuga ati none ibi ni ibicuri gukora ntabwo buri mu biki. Ikintu gihari nuko reka nkubwire Jacobin ari ikintu kimwe kuba star no famous when you are famous hari ibintu ugomba gukora utitaye kuri uyu public figure nyine hari ibintu ukora utitaye ngo Jeff arandeba ngo wenda Latifa arandeba ngo someone is cyangwa se watching me cyangwa se sinzi ukuntu abivuga ariko wibuke neza ko Sani ari umubyeyi sibyo se yego none se ukeka ko umubyeyi bwatabukora ahubwo buriya aranabizi ko agomba no kuba umubyeyi always uzukuntu njye mbitekereza ntekereza ko uri umustar cyangwa se uri uri umuntu ugira ngo Rwanda cyangwa se inyenyeri umurikira ukurikirwa n'abantu benshi ushobora kuba utari n'umuhanzi gusa ushobora no kuba nyine icyo uri cyo cyose ariko ukurikirwa n'abantu benshi wakabaye kwitwararika ibintu byinshi ahubwo si bimwe na bimwe byinshi kugira ngo ubuse wamenya se abana bazamukopera bakabihombera ari aba ari bangana oh nyeka ko wenda natwe turacyabyara ariko ikintu kiba kigaragara nuko
wenda mu Rwanda nago social media cyangwa se ibintu byo kuba celebre cyane nago bibya byafata indi ntera ariko nkeka ko Britney Spears nabandi benshi bagiye bakora bira bintu sani nago nkeka ko nge nabifashe negatively ngo mvuge ngo yiwenda yiyerekanye cyane ngo ikibuya ahubwo buriya sani ejo numuhura uzasanga na yamba indi nyine kimeze neza kubera ko umusore yagombaga gukopeza abadije korombe rega bose babarekereje bameze kicyo bavuga ati ese ibi bintu mutamenye ubwenge bagategereza abakopeza sinajua ati si wundi ibi bintu arimo wundi kintu nabishobora ukumva yabwo se nabya fodinga ntabwo yijanditse mbona mutazabishobora okay ukomeza reka ngubwire ko ngufiye ya Grace kuri uno mugoroba numwe mu bakobwa akoze hip hop bigoranye agera ubwo abantu bavugaga ko atazabishobora ariko azanyine kubishobora ubu ngubu ni mama Diamant tujye kuzamukanya twamwakiriye kundirimo nyinshi mwabonye reka turakandi karimbo ke kamwe duhite twaruka twakwakira alright ni Young Grace yamaze kugera mu nzu ugira ngo uri kumubona ukuntu abayifunze nyine gisirikare nkuko asanzwe yimereye nta kintu cyahindutse usibye ko wenda Diamant nyine akomeza kumuha ibyishimo Young Grace karibu merci ni fresh Fresh. Yeah, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Wakoraga nkaho nabyita ni nka lifestyle yawe werekaga abakunzi bawe ibintu bishyashya uri kwinjiramo ndagira ngo abitubwireho gakya Jacobine subizi bira bintu buriya koko urabona bizana nabibwira abanyarwanda sibyo ibintu uri kwinjiramo single mothers wabagiriye impuwe wenda kurenza Jacobine nawe gabe urabitubwira uko akono bundi Jacobine gahunda nawe abayirimo ababizi uyu musego oya eh warambeshaga pardon twigendere Young Grace ya kuma the vibe ni ganiro ngirana na aba mama abari single aba mama bubatse aho tugira inama abana b'abakobwa kugira ngo turebe ubundi igihugu cyacu gifite nakwita icyorezo cy'inda ziterwa abangavu zitateganyijwe za hato na hato nicyo kibazo cyugarije igihugu cyacu kandi igihugu ni umubyeyi rero natangije icyo kiganiro kugira ngo njye nganira n'abamama bubatse bakuze batugire inama batubwire se tuganire hamwe surtout nk'abasingo madas tuvuge se niki gitera izo nda first of all kubera ko twebwe twahuriyemo nabyo tuzi icyabiteye tuzi icyo twakora kugira ngo ntibizasubire ari byo tubwigishiriza hamwe tukigisha abana bato b'abakobwa tukaganira n'abasingo madas bamwe na bamwe bumva ko nyuma yo kubyara ubuzima burangiye bagomba kwiyanga bakanga gukora bakareka kwikunda kandi nicyo gihe cyiza cyo gukora kugira ngo biteza imbere kubera ko bafite icyo bakorera cyangwa se bakorera rero ni muri urwo rwego hanini tuzajya tuganira n'abapapa bateye amada bakahita bimanukira nabo barimo kuko tuzajya tubabaza impamvu turashaka kumenya impamvu cy'iki kibazo cyaba ikibazo gikomeye ikosa ni abakobwa cyangwa ikosa ni abahungu ndumva rero nibyo ku bijyanye na single mother vibe ni ikiganiro gica kuri YouTube channel yanjye ariyo Young Grace Abayizera nashishikariza abantu gukora subscribe kugira ngo ujye babana nanjye gatanu kuri gatanu ntabwo nari nzi ko n'abapapa barimo reka tubatumira kabisa none se aba hari abapapa nabo baba barateye inda abuvuze baba barateye inda bakigendera hari n'abo bafite abana mama babasigaye bibaho ujya surtout twebwe hanini tuzajya tuganira n'abapapa babo ndi batishingana turashaka kumenya se aho urugo bicaye umeze gute ese ku kintu iki cyabiguteye kugira twumve n'ibikibazo ari abakobwa twikosore cyangwa ikibazo niba ari abahungu nabo bikosore hanyuma ikibazo cy'abakuramo inda uvuze ababa bazi ibyaha baba bagize ubutwari none se babandi batagira ubutwari bobo ntarahantu yavuze numvamo harimo abakobwa ya niyo mpamvu single mother vibe duhari ni ukugira ngo twigishe abana b'abakobwa kubenda gukuramo inda watwaye ariko nitwigishe uburyo kidashobora gutwara inda itateganyijwe ntabwo uzayikuramo rero igikorwa uzaba utayitwaye rero kubera ko igihugu cyacu
aba ba mama wacu bari koneza urubyara twega abana babo turi kongera imbyara so ni kibazo rero niyo mpamvu singo madavide hari kugira ngo tugirane inama dusangizanye ama experience umwe nakubwira icyo yahuye nacyo kugira ngo kikurinde kuzahura nacyo udakubwira icyo yahuye nacyo kugira ngo yubake nawe bigukomeze aho bigezemo kugira ngo ubashe gukomera nibyo ngibyo Right, we don't think that it's a good thing. I'm not going to be able to do it. So dushobora gukenerana ko duhuje ibitekerezo ariko kugeza ubu ngubu si mu madavayi kabisa bivuga ngo iyi minsi n'ubundi uri wenyine igihe kizaza wenda ni ngo bazashyiramo wenda kagacerinye nawe bwa bushobozi n'inyo bwa bushobozi nibyo reka twese dukenera ibiceri n'ingenera inoti reka bitera akanyamuneza reka buriye gifite niyo cyabari kijana Young Grace reka twihute cyane ese ibi bintu urabona nta kintu bizabangamira kuri carrière yawe hip hop cyase music muri rusange urayikora ni ibintu byawe maze migihe sinjye kuvuga ngo waje atana n'abakobwa benshi basini bagenda bavamo tubabura baburirwa irengero kandi wowe uracyakomeza nyine ukora akazi nashakaga kukubaza nta kintu bizica ku muziki wa oya ntacyo kwera ko muziki umvamo uba mu maraso muziki ni ngewe ngende umuziki so nta kintu rero gishobora kubangamira umuziki cyane ko iyo ukora ibyo ukunda ntabwo bikubangamira umuziki rero ntabwo wabangamira surtout ko n'ubu ngubu dufite indirimbo cyashya yitwa Do or Die akaba ari indirimbo nafatanyije na Shizzo Afro Papi akaba ari indirimbo hip hop full kwera ko hari misi ishize nari twita ku mwana wanjye abantu bakajya bavuga ati Grace dukumbuye hip hop twakumbuye hip hop badua trap so rero twaje muri hip hop nge na Shizzo nibaza ko akizabangamira umuziki wanjye Wow, diamant ameze. Avuze ngo ku mwana we bita numva ameze atungu ameze neza naka 10 ejo kazuzuza ejo no musibe ejo azuzuza ameze 10 numva ko byaje. Ameze babara buri kwese ujye utwitaho natwe dutumire nyine kugira ngo wenda tuzane n'amakaro. Oya, muri ku bwinjye bari. Ntabwo twazi imboko. Ikintu ndi kwibaza aha ngaha nakubonye Kigali numva ko uri buze bwa noneho. Hari ahantu bari muri realization. Wacitse ute cyangwa byarakugoye wageze ikigaya weta bafunga imipaka n'abere bavyanze nahageze ya Wow ubu rukusubira Oya nago yabuse ko subira Young Grace rega bafite pass ya buri gihe Young Grace sujye ngo bafunge Nubona ko turi hano Wa COVID nta ntane Oya Young Grace sibona ko turi hano ashatse yarari bavuno munsi Oya sawe na kandi ndumunya rwanda n'abari zagomba Young Grace reka twihute nyuma iri project yawe na nyuma yuko nyine covid ivuyemo niki abantu barabigusabye ariko ufite project na Afro Papi Shizzo ndashaka kumenya ni wewe wagize idea cyangwa ni wewe wayigize kukubwira atari ko twese rukumva ko turabana birubavuga kundi haraburi iki kujya wenda n'ibyishimo tubikubita abantu bose bamenye ko nyine I Brazil hafa nabo nonona abantu barenze sibyo en fait Shizzo ya twagomba kuzakora indirimbo donc kubyifuzo indirimbo ni indirimbo yaje kubyifuzo by'abafana bacu abantu babafana batandukanye aba ba Young Grace aba ba Shizzo ndetse by'umwihariko aba bugoyi ubu baratubwiraga ati dukeneye indirimbo collab dukeneye indirimbo ya Queen na King bivugoyi noneho tukagenda kubera kuburana n'iki no kuba atari mu Rwanda ari muri Amerika andi mu Rwanda n'iki ariko aje muri vacances nibwo yari gutegura na album ye a holy beat yakoze beat ahitavuga ati cyakoze Shizzo aravuga ngo mama lao yabijyamo neza ubwo yampamagaye nanjye shyiramo flow indirimbo nziza man ni imwe mu ndirimbo nkunda ni indirimbo nziza cyane ni hip hop yaje igihe gikenewe ni ikintu cyiza abantu baba bakunda indyo imwe ariko bakabazanira imvange wenda adakunda imvange ubwo abantu badakunda imvange bumve ko bameze neza kabisa Young Grace numwe mu bakobwa mu Rwanda kabisa bamaze kugira impinduka bagira Young Grace reka wenda tugaruke ku buzima bwawe uri privé dore ko urere ugasanga music sibye na music niba none ni itangaza makuru none hari ginjiyemo hari kintu kimwe kagiye Young Grace itangaza makuru wigeze urota ko sometimes uzakora ibintu bije kuko njewe nkuko dusanzwe dukorana niki babona ko you can talk
Young Grace, bila bibazo hari umuntu kwicara inyuma akagutegurira cyawo ritegurira. Oya ni ngiye witegurira ikiganiro gusa nkiri umwana mutoyo. Numvaga hari ibintu bibiri numvaga ngomba kuzaba byo. Numvaga ngomba kuzaba SWAT, nka umunyamakuru, SWAT nka umutasi. Numvaga ari ikigo nzakorera cyabyitagute cy'ubutasi. Ubwo gukorera nkana arya buriya ni RIB mu Rwanda ni RIB. Yes, RIB cyangwa si arya yindi CIA FBI ya ibintu nk'ibyo. Njye numvaga cyo kuzinza umutasi cyangwa se ha umunyamakuru. Ariko nyina ko nkunda n'umuziki, so rero nisanze mu muziki, umuziki nibyo bintu byanjye. Ya. Kabisa. Reka ari umuntu hano warombashije ngo Young Grace ngo kugeza ubu kuva ari nyine baby mama nyine kuri Diamante, hari umuntu afite nyine sinajua. Yeah, after crash. Yeah. Yes, sir. Nanjye ubwo nicyo nawe nibaza, ariko nuko nyine anyuze magita nanyandikira ngo Young Grace ngafite boyfriend. Young Grace rero afite crash. Afite umuntu ari gukunda muri no minsi, wenda urabona usamwemera se cyangwa? Pardon? Eh? Urabona? Eh, uzanyemera nako kuko nyine crash wenda. Next. Thank you so much. Okay. All right. Reka duha kanya kwanza. DJ Colombe gatoya iminota 2 duhite tugaruka. Noneho twakira na amatelefone abantu babaze Young Grace kwako abakobwa benshi. Hari n'ibibazo bari. Yes. Of course, ari ku ma social media zari bibazo baba kubajije tubizane. Ikindi nuko abantu bari bumamagare batari burenge batanu. Bagomba kuvugana nawe kuri kira kibazo nubundi cyabangavu wabyarira mu rugo. Igiye kitageze cyangwa se inda nyine zitateguwe ugasanga umuntu wenda Jacobine ni mukuru w'umuntu ukora afite amafaranga, ariko hari babana noneho bakiva no muri segonda ugasanga bakiga bakagenda bakakazamo ishuri yoye. Gusa si n'ikibazo kikomeye cyane kuko ugasanga n'umugisha mu bebe n'umugisha, ariko hari n'abazivanamo sinajua arabaswapinga. Ariko hari n'ikindi kibazo, hari umuntu wigeze kunyandikira nabyo nari nzi ko ndikubaza, ariko reka duse tubivugira ahangaha byose. Yabajije ngo aho kugira ngo ubane ugire urugo rubi ntabwo wahitamo kuba single mother. Urandero ya kusha urugo rubi ni kuzimu. Hari igihe hari abantu watahe sahubwo karukurarira nukagira nyine, hari ibyo bindi bavugaga ngo niko zuba kwa niko bimeze, ariko watiriza yese numva njya kugira cyakoze nanye ngira urugo rubi nakugira umubebe wanjye nkamwizanje kwa kongye ndu mukozi ndashoboye nzi gukora, you know, nkabyo nyivyanje ari ku rugo rubi mane ni kuzimu. Nibyo reka tujye tuba abanyakuri. Nibyo wenda reka tugaruke mu kanya tunareba kuri social medias. Ariko Young Grace afite kuri kwinshi no mugoroba, urumva ko yakubwiye ko we akujyaje guhatiriza gusaba ibintu wenda by'urukundo bitanakunda azakwihorera. Ni kuri BTM TV, the place the show. Anga reka twihute cyane na DJ Colombe Trésor. Alright, njangwa mubonye rero mama Diamante aho hariya yarafite nyine umubebe munda, ndetse urabizi ko munda ubundi igiye tumaramo ibya byishimo by'umubyeyi sinajua. Ihanda ubuvuga uti ebana hano ni sawa cyane. Young Grace yasaga neza cyakubinda bishye yasaga neza yasaga byiza. Iyo wirebye ubona atari byiza. Bon, sha nari mbyibushye cyane. Oya, ntabwo ari mbyibushye nyine wavuga kare ni byiza birasa neza kabisa. Ahubwo ikintu gihari ni uko Young Grace, reka tubanze twakire kwanza mbere yuko tujya kuri social media, twakire abantu bakubaze bimwe mu bibazo. Dore ko hari n'umuntu wanyandikiye ati buriya Young Grace ntabwo yabaye hopeless ko wenda yabyaye n'ibintu nk'ibyo. Ariko ntabwo ngena gusubiza umuntu kuri social media biba bigaragara. Kandi Young Grace ariko subundi igitekerezo cyaje gute kugira ngo nyine utekereze ibibazo uti ase aba bamama nzabagira inama gute aba bana bafatize inda bidateganyijwe nyine bibakugitekerezo. Igihe cya lockdown man kuko ukuntu twatinze mu rugo turyama kare turuhuka nta kibazo umuntu yaratekereje cyane, sibyo? Hanyuma ikindi kintu ngewe mfite abantu benshi bankurikira ku mbuga nkoranyambaga zanjye, sibyo? Nkabona hari ntabwo nje nakwifata ngo nje live nambaye ubusa mbara nta kintu byubaka urubyiruko cyangwa sosiyete muri rusange. Mbona kugenda hariya nkavuga nkazunguza ikibuno imbere ya kamera bitari dope. Ahubwo ndavuga ku bantu banje benshi bankurikira ngize ikintu nkora cyafasha, you know, abantu. Donc nibi ibintu biri ku 10 byibuze ku ruhare rwanjye bikamanuka bikagera kuri 4 hari cyo namamariye sosiyete muri rusange. None ikindi kintu hari umuntu hari akantu akaneje mundi nabonye
kumuntu posting ngo ngoreka nkwigisha uburyo wabo n'abakorera ama miliyoni umuri subscribe bora ko wabona views nyinshi yes afite views zirindwi mu myaka 5 urumva umuntu ntago ashaka kugufasha you know ariko ngiye ko akona nabitambutsemo cyangwa se nabi you know nabiciyemo yeah nabiciyemo nkubwiye wakumva so ni muri urwo rwego rero nabikoze kabisa umuntu umuntu wa mbere wasabye ko muganira yisabyumva ni iki wa cyamukuruye kugira ngo yumve hari abantu nyine tutari open kuba wagenda ubwira umuntu ugiye kuri social media ibintu bizamara imyaka myinshi wende mvuga ukuntu ngo byagenze byose yes intego yacu ni nana nawo muri city made yana umushuti wanjye ni umustar mu mafilme ni mu business woman rero intego yacu dukoresha abantu biyubatse kubera ko ntangira nakubwiye ngo hari abantu bagize babyaye bakumva ko nyuma yo kubyara noneho by'umwihariko aba papa abagabo babyaranye bakabatererana bakumva ko ubuzima burangiye niba umugabo adahari urahita wiheba urahita wiyangana ugomba gukora ari andi wongera kukujya mu buraya cyangwa se ibindi bintu bitandukanye bishobora kuba byatera indi ya kabiri itateganyijwe iyo niyo mpamvu nifashisha abatumirwa biyubatse kugira ngo mespire abanze ni muri urwo rwego rero ntago rero umuntu yakubwira ngo no mespire abantu ngo mwigishe nawe abyange ko ni umusanzu ukomeye abagomba gutanga twibutsa abantu ko ushobora kuduhamagara kuri 07 76 85 03 ubundi ukavugisha Young Grace ari top 5 yaba single mothers umaze gutumira kugeza ubu umaze kwendana nawe turamuzi nana n'umuntu nawe umaze kwirwana washize iminsi ariko se nibanga top 5 ya ufite kabisa umaze gukoresha cyangwa se niba batanuzura ariko ukabuzi batanu ba Evan top 5 kavuga kuti nana ni rimwe nana ni rimwe undi mutumirwa uri special baze kureba mu kanya bakore subscribe kugira ngo Young Grace abayizera bakore subscribe kuri YouTube channel yanjye bakane no kukazogera kugira ngo igihe cyose mpostinze bahite babibona kuko mu kanya hari ikiganiro turi bushyireho bakore subscribe baraza kumubona kuko n'inama yaduhaye ziriho ndumva rero ugomba kwegera abantu benshi kabisa ni byiza kabisa abantu benshi wakwegeranye kuko hari ikintu bihindura mu buzima cyase muri sosiyete rusange Young Grace reka turebe kuri social media Jacobine hari abantu kuri social media bari kubaza ibintu bitandukanye turebereho ariko Young Grace nawe hari umuntu kuri Instagram wabajije ese buretse mbanze ninjiremo neza hari umuntu waherekare kandi noneho ugasanga umuntu arandika abaza ibintu bimwe asanzwe azi n'ubundi bizera ko bizera ko ikibazo kifatika bitari byabazo cya kibazo nyine cya wa muntu tugomba kugaruka buri munsi nago muzi nago kimwibuka oya mbaza it's okay okay n'umuntu wabajije ibintu bijyanye na papa baby wawe ese muracyavugana mumeranye muti iminsi mubanye mute nyine muri rusange ameze neza n'umupapa umeze neza nibyo ngibyo muravugana ntabwo ndi umuvuge uyu munsi cyane twa good night hani turaza ntabwo duhuriye ku rukundo duhuriye kuba ari papa duhuriye kuba ari papa biracamo nyine uracyamwandikira ukamubwira uti reka ibyishimo nari byo mani nakubwiye ngo nta bindi bintu birenze hagati ariko rero yaduhujwe kuba turi ababyeyi b'umuntu umwe ikintu cya gihari ni uko ureba ugasanga kenshi mu buzima ntabwo nakubeshye urumva mu papa baby wawe muba mugomba kuvugana tu n'igihe tu sometimes subira kwa abana inama aho n'ubundi ahubwo bari kwibaza Young Grace urumva umukunzi wawe niyo agiye kubaza ikintu nk'iki yagaragara ko tuwakuzirikana sinagiwa yego ntabwo twumva umuntu kuri telefone n'aho ugite tunagaruka ariko ubwo wenda banze kutubwira byinshi halo umuntu we yagurutse ese yirukanka yigendeye Young Grace none se future plans urumva ufite ibintu ugiye gukora mu minsi iza abanyarwanda bitega iki nyuma yuko we na Shizzo mwashyize ikintu hanze nka Young Grace none personally hari ibintu bishyashya ufite ese abantu tugukunda birahari by'umuziki yego by'umuziki kubera ko ndi umunyamuziki nibyo ndi bukore byose birabishamikiye ku muziki wanjye rero duo David bizasohoka mu ntangiriro z'ukwezi kwa karindwi hanyuma nanjye afite indirimbo ziri stu cyagiye nagombaga kwikuzanira hanyuma lockdown ihita imfatira rubavu ni ukubera ko lockdown yamfatiye rubavu ariko mu minsi iri imbere mu cyumweru kimwe indirimbo
yitwa Token iyo audio na video birabihanze. Eh ufite indirimbo yitwa Token? Ya Token ubwo ngo ubwo koko si kwa kundo umuntu ashinga wenda nivi kubushake. Bitwa iki? Nta wamenya. Asanga umuntu wo mugaba pfuye nitwa nitwatsi. Oya yo ndirimbo ze. Yo Token Young Grace n'acho tuzagana nawo munsi. Reka tuyorere. Young Grace nicyo isabira abakunzi bawe n'abanyarwanda muri rusange kuri no mugoro. Bon ndabasaba go kushyigikira umuziki nyarwanda muri rusange by'umwihariko abafana banjye komeza kunshyigikira bakama ibitekerezo mu biganiro byanjye ndetse bakambira n'abaclient bakabera na Kodiama afite business ye ikora itwa Diamant Genics ikora ibintu bijyanye n'amafoto y'abana utuhinja dutoya aba bebe ikora decoration y'amashambre y'abana ndetse n'ama anniversaire ikabinambika n'abana imyenda y'ibirori so rero nabasaba kutugana tukabambika ntago duhenda turahenda dufotora neza dufotora abana turyohereza ibiro abana bato rero CEO Diamante yari yantumye ngo mwamamarise murakoze. Oh that's nice umwana utangiye gucuruza Diamante rero reka tumwifurize umugisha kuko umwana acuruje akiri mutoya ikindi happy birthday to her in advance. Thank you baby girl. Uzatumirwa wowe tuzagutumira ariko uzazana gift dress code Young Grace niba kubwiye ngo ntaribi uzaza ntaribi nyine tu nabyumvise uzana ryoherwa n'icyo kintu eh hari umuntu wanditse kuri Facebook nasomye message kare ati yaragukunda gatanu kuri gatanu. Merci beaucoup, I love you too. Izindi message nyine nizo kuba turi bubane bazanditse kare batubwira ko turaba turi kumwe nabo kandi ndizera baryohewe. Hari abantu wenda sinzi n'ibi minota igihari ngo tuvuge nimero. Oya iminota yo ntayo Young Grace iminota yo ntayo reka tubihorere abantu tureke DJ Colombe nababa abategereje ariko n'ubwo kimwe uyu bagahita cyakoze DJ Colombe ni wacu sibyo siwe ngemba ndi wacu alright Young Grace umugore wa mwiza reka ngushimire ndizera ko gutaha kuri Token uzadusobanura byinshi cyane kuko ari n'igihe usanga Token wenda ari byabyishimo sinajyuha tuzabikurikirana turebe umugore wa mwiza kuri Young Grace reka tumugeze hanze cyane kunyakira muri sito Imana ibahe umugisha kabisa umugore wa mwiza cyane ndizera ko akaririmbo uzahita utubwira ku ntugahunda imeze fo sana alright Young Grace ariko wabibonye ukora ameze neza ariko ameze neza ameze neza wallahi usuka si afite stamina ahubwo njye mba numiye buriya aho nibyishimo nyine byabyishimo utamenye kabisa nago umenyana bivana nyine wenda niba ari muri wenda Kristo sinzana bivana ko nibyishimo alright reka dushimire abantu Jacobin shema mi abantu bose babanye natwe kuva sho igitangira bishimiye umuziki wa DJ Colombe ndetse nibiganire nibazo bya Bless ndetse ninyunganize zawe ese ubwo ubusaka kanya n'ufasha n'abantu bishimiye Young Grace bose turabashimiye tubibutsa ko ushobora gukora subscribe kuri BTN TV ukareba ibiganiro byatambutse ubundi tukazabura ku munsi w'ejo kabisa turi kumwe ku munsi w'ejo na gihindutse nyine nyagasana kiduhaye ubuzima ubwo azaba ari ya team the play team anga tuza turi kumwe nyine na Trezor na Imani kimwe ubuzima Blazer.